Yes, nk'ibisanzwe ndi Andrek kuri mikoro. Uyu munsi akarembo baze ni akarembo ka Alan Walker kiswe "On My Way". "On My Way" bivuga cyase mu nzira yanjye. Ngiye kubasobanurira igisipanyole I'm sorry, kugira ngo mve ko ndi alphabet. but Wihangane gusa. don't wanna talk. Sinshaka kuvuga. I need a moment before I go. Nkeneye akanya mbere yuko ngenda. It's nothing personal. Kubera ko ntabwo ari ibya muntu ku giti cye. I draw the blind. Nigize impumyi. They don't need to see me cry. Ntabwo bakeneye kuzambona ndira. 'Cause even if they understand, Kabone nubwo basobanukiwe, they don't understand. n'ubundi ntabwo basobanukiwe. So then when I'm finished, Ati I'm nimara kurangiza all about my business and bizinesi zanjye zose, ready to save the world. nibwo nzaba niteguye gutabara isi. I'm taking my misery, Iguhisha amabanga yanjye, making my bitch give mwa mico mibi yanjye yose me mwayihisha, everyone's favorite kubera ko ntashobora kuba girl. umukobwa ukundwa na bose. So take it Ati fata intego zawe fly away. uzijyane kure, I've never been so kuko sinigeze mba wide awake. nkangutse gutyo ubu. No, nobody Ati hoya, but me nta wundi uretse njye can keep me safe. ugomba kumpa umutekano. I'm on my way. Ni mu nzira yanjye. The blood moon Ukwezi kuriho amaraso is on the rise. kurimo kurarasa, The fire burning imiriro yaka in my eyes. mu maso yanjye. No, nobody Ati hoya, but me nta wundi uretse njye can keep me safe. ushobora kumpa umutekano. And I'm on my way. Ndi mu nzira yanjye. Andre Inke kuri microphone, ndi ya alphabet ya yindi banza. Alan Walker niwe muhanzi afatanyije. Suzanne Kaline Mo. Narababwiye ngo ni byiza gusa, kanda subscribe utazacikwa n'ibindi bindi. Ndabakunda. Siento mucho, Ati gusa nyihanganira, pero me voy. kuko ndimo ndagenda. Porque a tu lado me Kubera ko namaze kumenya ko di cuenta ntacyo ndicyo que nada soy. iyo ndi iruhande rwawe. Ni igisipanyole. Cansé de luchar Ati maze kurambirwa y de guerra, gukomeza ndwana nguma mu de ntambara. estar en la línea fuerte. Ndananiwe Cuídeme kugumirwa mu mirongo de la mano, iyi miriro, no acepto nkatwika ibiganza byanjye. mis errores. Ati También namaze kwemera amakosa yanjye, soy humano kuko nanjye ndi umuntu. y tú no ves que lo hago Gwe ntushobora kubibona porque te kubera ko byose mbikora amo. Pero kubera ko ngukunda. ya Gusa ubu ngubu no tengo ntago mfite más nada que hacer. ni na kimwe La que cyo gukora hano. me voy, llegó la Ndi kugenda, hora parte niyo mpamvu ndi kwigendera. Ati nicyo gihe cyanjye de mi cyo kugenda. propio camino, seguir Ati nzagenda mu nzira yanjye lejos kure kure de ti. kure kure cyane yawe. So take aim Ati fata intego zawe uzijyane kure, I've been so kuko sinigeze wide awake. numva nkangutse cyane. No, nobody but me Nta wundi uretse njye can keep me safe. ushobora kuba umutekano. And I'm on my way. Ni mu nzira yanjye. The blood moon Ukwezi kuriho amaraso is on the rise. kurimo kuraza, The fire burning imiriro yaka in my mu maso yanjye. eyes. Nobody but Nta wundi me can uretse njye keep me safe. wangumisha mu mutekano. And I'm on my way. Ndi mu nzira yanjye, ntago nkeneye kuyoborwa n'undi uwo ari we wese. Niko karirimbo barakubwira ngo amashusho y'indirimbo yafashwe mu 2018 muri France ahitwa i Paris. Ati ndi mu nzira yanjye. Ariko se wakanze subscribe cyangwa ibya bindi byanyu? Kanda subscribe uyu munsi ni ya alphabet imwe ibanza. So take Ati fata ibyo ugamije ubijyane kure, I've never been so kuko sinigeze wide awake. numva ameze uku. No, nobody but me Nta wundi can keep uretse me yewe safe. Wakiha umutekano. I'm on my way. Ndi mu nzira yanjye. Hatu kwezi kuriho amaraso kurimo kuraza, imiriro ikaka mu maso yanjye. No, nobody but Nta wundi me can uretse njye keep me safe. wampa umutekano. I'm on my way. Ndi mu nzira yanjye. Reka mbabwire ngo cawu cawu.